Wabamenya. Oya, ariko Kembo Eh. Kembo ni Yakwihakanye. Ntabwo ari uyu wa APR. Reka reka. Eh. We APR bamwita Oromide. Oramide. Ah. Na Gringo n'umuntu. Kembo na Giringo ni umuntu umwe. Wabyumvise ko byanshanze. Waronyobeje. Reka duhere kuri uyu musheni wa APR. Yatangira noneho twibwire noneho neza. Mbibwire neza. Horana ijabo kandi ugira ijambo imbere y'andi makipe, natwe abafana bawe tuguteye ingabo mu bitugu. Yego, komera komera, tukuri hafi, tugutije umurende, gahora n'intsinzi, ako kaba kabaye kubeta. Bamwita Noneho- Olomide. Na Kembo nawe atwibwire. Aha. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yamva ku mutima. Rayon, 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 horana imana, ubutwari, intsinzi. Oh, Rayon, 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 si uko se? Ah. Wabitoroshye. Murakoze cyane mwese, tubaye ikaze mu rubuga rw'imikino. Murakoze cyane. Wowe w'umureyo witwa Kembo? Gringo Kembo. Gringo Kembo. Aha. Noneho umwaperi? Ni Olomide, gikona nimero uno. Oramide. Eh. Noneho wabatandukanyije. Ni abatandukanyije. Kembo na Olomide. Ariko Hanyuma hari ikintu cya mbere nibaza, Ruvuyanga, baravukana? Iki nicyo ngiye kujyaho. Muravukana? Benshi bava ko muvukana. Kuko imyaka myinshi mbazi muri kumwe ahantu henshi pe, muravukana? Ebana, ni amaraso amwe, twonse ibere rimwe. Muravukana? Umukuru ni mbese ni umureyo, ni umwaperi? Cyangwa muri impanga? Nk'uko no mu myaka amakipe atangana, ni urucabana. Niwe mukuru. Umureyo niwe mukuru. Nubyumva se? Hanyuma rero byaje gute? Njye nabwiraga Dore ariko nabamenye kuri TikTok, ariko mu by'ukuri niho nabamenyeye. Abo bajene nyine, cyane cyane Kembo niwe njya mbona cyane, niwe usa nk'umuntu udukurikira zandani aziryamyeho. Abazifite. Afite radiyo gutya. Cyane. Akumva nyine amakuru mabi tuvuze nko kuri Rayon Sport, ukabona ararakaye, agakora aragiye. Reaction. Mu gihe Oramide we buri gihe aza amushotora, amwendereza nyine, amwishima hejuru nk'umuntu nyine uri mu mage urimo rwose. Urimo kumuhata agatuza muri ino minsi. Buri gihe ubona yuko Oramide abangamira Kembo mu bijyanye na résultat n'uburyo amakipe yabo ahagaze. Kubera iki TikTok? Kuki nta zindi mbuga mukoresha cyane nka TikTok? Kugira nazo zirahari. Tuba kuri Instagram na TikTok na YouTube, aho ngo nyine ikintu kiriho cyo. Ariko ngo urimo uravuga gahoro nk'umuntu Umureyo se, umureyo agomba kuba bugira. Okay, ntari. Aho ngaho. Reka ubu ngubu nageze mu mavuta rero. Aho uri muri plan. Witereke wumve yuko utakiri kuri ya mihanda, ngo igihugu cyose kirakumva. Ariko banze duhera aho ngaho. Bari kunyumva, igihugu cyose kiri kunyumva. Cyose. Ahangaha niho papa wacu mukuru, His Excellence, ajya avugira twese tukamwumva. Ubundi ahicaye. Birakomeye. Okay. Itereke rero. Ubu nditeretse rero, abareyo babe hafi. Ubu ndaje mbabwire n'akari murore nako batari bazi. Okay, mpamvu rero twe twagiye gukoresha za TikTok, ndakeka ko ari urwo rubuga rwari rugezeho nyine, rurimo rura trendinga cyane kurusha izindi muri ino minsi. Ubwo rero n'ubundi n'izindi twakoreragaho na za Instagram, wenda YouTube twaje nyuma, ariko TikTok nyine isa nkaho ariyo yadupromotinze cyane kugira ngo tumenyekane cyangwa mutumenye mu gihe gitoya. That's why rero uvuga ati nakubonye kuri TikTok, ariko n'izindi twazikoreragaho tu. Cyane cyane. Oh. Hanyuma gufana Rayon Sport muvukana, undi agafana APR, ibi hariho abantu bashobora bagira ngo wenda ngo muba muryoshye imbuga, ariko se nibyo koko nyine mwisanze umwe afana ikipe imwe n'undi afana ikipe indi kandi muvukana? N'undi agafana Polisi.